Banyarwanda, Banyarwandakazi, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, ari abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze yarwo, mbifurije umugisha uturuka ku Mana. Iyi ni ya app ya Makadamu ihembera abantu kugenda n'amaguru, my dear. Ntabwo bwakwira utamuvinze, utagenze n'amaguru, ibyo byo ntibibaho, nta nubwo bishoboka. Niba rero udafite app ya Makadamu muri telefone yawe, andika muri comment umbwire ngo nanjye nkeneye iyo application ya Makadamu ihembera abantu kugenda. Application ya Makadamu irakora neza 100%, irizewe, ndetse ku muntu wayikoresheje neza ntabwo ukwezi gushobora gushira udafite amafaranga ageze mu 100,000. Urugero, ibiri hafi, urabona hano izi ni coin majije gukorera mu minsi mike maze ntangiye iyi Makadamu. Nizo coin majije kugira, zirangana n'amayero 5.87. Byanga bikunda uyu munsi ntabwo biri burare bitabaye amayero 6. Amayero 6 bishyize mu maciro y'amanyarwanda, urumva ayo mafaranga uko ari kungana. Ba bantu bakunda kugenda n'amaguru rero, murumva ko mwebwe mwaba mwashyizwe igorora, kuko ni amafaranga uko ugenda, nta kindi kintu usabwe gukora, uko ugenda gusa niko babara step zawe, warangiza ama coin asabwa yamara kugwira.